Murakoze. Mbere na mbere mbanje gushimira abanyamakuru baje hano kugira ngo nabo barebe aho imyiteguro y'ikipe y'igihugu igeze. Nkanabanza no gushimira nanone ikipe ya Polisi kuko nayo yari iri mu myiteguro, nayo igiye gusohokera u Rwanda. Ku bijyanye na ikipe yacu y'ingimbi, ndizera ko nyuma y'uyu mukino bakinnye babonye amakosa, babonye wenda aho bagomba gushyiramo ingufu. Turacyafite hafi iminsi igera kuri 4. Ngira ngo nk'uko mwabibonye, abana bafite morale, bafite jeu d'ensemble. Navuga igisigaye ni ukugira ngo bamenye kujera umukino. Igice cya mbere bagikinnye neza, ariko ngira ngo match ijya kurangira babaye nk'aho bata concentration, ariko sinavuga ko ari uguta concentration, ahubwo ni kwa kundi ushobora kwizera ko umukino ufite mu ntoki ariko bikarangira wenda wutakaje. Ubwo rero ni bimwe mu bigize umukino wa gicuti kugira ngo bagerageze gukosora navuga udukosa dutoya. Naho muri rusange, mu kijyanye n'imyiteguro, abana bameze neza, entraînement zihagaze neza, wenda uretse imvune ebyiri twagize, ariko wenda imwe navuga ko isa naho yari ikomeye ariko atari cyane. Undi wagize imvune nawe ndizera ko abaganga bamukurikirana, ibyangombwa byose birahari, ariko ndizera ko muri rusange abana bahagaze neza, ikipe imeze neza, nta kibazo.